bukuru bitwa bukurinda ko hari udukoko cyangwa se udusimba twakwinjira mu matwi yawe tukaba twakwangiza ingoma y'ugutwi. Turabona ko imiterere yabo mu gice cy'imyanya y'ibanga bitandukanye, ari nayo mpamvu isuku yahariye ahantu ikorwa mu buryo bubiri butandukanye bitewe n'igitsina cy'umuntu. Ikozwe mu ipamba niyo myenda myiza igenewe hariya ahantu, kuko haba hakeneye guhumeka umwuka winjira ukanasohoka. Bahaye ikaze kuri Twimenyenabwiza. Uyu munsi tugiye kuganira ku isuku y'umubiri. Muri kumwe na Tuyishimire Bernard, umukozi ushinzwe ubuzima n'isuku, abandi na Environmental Health Practitioner. Isuku y'umubiri rero turaza kurebera hamwe itandukaniro riri hagati y'uburyo isuku ikorwa ku mugabo n'umudamu, cyangwa se ku gitsina gabo n'igitsina gore, tugendeye ku myanya y'ibanga n'uburyo itandukanye. Dutangira rero ku isuku muri rusange, turasanga igice cy'umutwe, aho tuhasanga umusatsi. Umusatsi ni igice kigomba kugirirwa isuku, kubera ko kitagiriwe isuku kibamo udukoko dushobora gutera indwara, aho dusangamo imvuvu. Imvuvu akenshi ziterwa n'uko uruhu ruba rwarahumetse, hanyuma rukazamura uduserire cyangwa se uturemangingo twapfuye. Noneho uko uruhu rutujugunya inyuma, biba bisaba ko nawe wakabaye ufuramo n'amazi meza n'isabune, kugira ngo utwo turemangingo twapfuye ubashe kudukuramo. Iyo tuhageze rero, kuko uruhu ruba rwahumetse, tuzamukana n'ibyunzwe bikaza bigahura n'undi mwanda usanganywe mu mutwe bitewe n'akazi ukora ka buri munsi, bigahita bikora ikintu kimeze nka depo y'umwanda, ari byo umuntu akunda gukora mu mutwe, ugasanga hari gutumuka ibintu bimeze nk'ivu bakunda kwita imvuvu. Imvuvu rero zituruka ku isuku nkeya, kuko umusatsi wawe ntabwo uba warawugiriye isuku ngo umesemo n'amazi meza n'isabune. Hanyuma ku bagira imisatsi myinshi rero, ni byiza ko wakabaye wisokoza umusatsi wawe ukoresheje agasokozo, hanyuma mu gihe urimo ukarabamo cyangwa se ufuramo, ugakoresha ako gasokozo ku buryo kagera ku ndiba y'umutwe hasi ku musatsi, kakagera ku ruhu, kugira ngo ubashe gukuramo bwa buntu buteza imvuvu, ariyo ya masirire yapfuye. Imvuvu rero zigeze mu mutwe, zimaze kuba kugera mu mutwe cyangwa se zimaze kugaragara inyuma ku ruhu, umwanda ubundi buriho hariya, ariko kubera ko haba hagenda haza havu andi masirire mashya yagiye yapfa asohoka mu mubiri, agenda yiyakimira cyangwa se yirunda aho hantu, iforuma ikintu cy'igikushe cy'umwanda. Icyo gikushe rero cyororokeramo imbaraga asa n'inda zikwirakwiza indwara ya tifusi. Tifusi rero iteza indwara y'uruheri, bigeze no kuba icyorezo mu myaka yatambutse. Ntabwo rero aba ari byo ko wakabaye ugira umusatsi utitaho, ukate neza, wogoshe, uwufuremo, usiga amavuta yabugenewe, ubundi kugira ngo uruhu rwawe rwo ku mutwe rube rumeze neza. Arebera hamwe rero isuku yo mu matwi. Mu matwi ni ahantu hasaba kwigengesera igihe uri kuhagirira isuku, kuko ugomba gukoresha agati kabugenewe bita tige coton cyangwa se coton swab. Ako gati rero kaba kariho ipamba, ariyo ukoza mu rwinjiriro rw'ugutwi ku gice cy'inyuma, ugahanagura ubukuru gutwa buba bwarahaje buturutse imbere. Ubukuru gutwa rero bw'imbere si ngombwa kubukoraho, kubera ko kubukoraho aba ari ukwangiza imikorere y'ugutwi kwawe. Ubukuru gutwa bukurinda ko hari udukoko cyangwa se udusimba twakwinjira mu matwi yawe, tukaba twakwangiza ingoma y'ugutwi. Ikintu cyose kigiye kwinjira mu gutwi kiraza cyagera aho ubukuru gutwa buri, kigahita kihafatirwa, hanyuma ubwo ingoma yo gutwi ikaba idashobora kwangirika cyangwa se kuzibywa n'ubwo buntu. Ni byiza rero ko igihe ugiye kwikurugutura ubukuru uri ahantu wiherereye, kugira ngo utaza kugira abantu bakugeranje ukaba wakwiyangiza ingoma y'ugutwi. Hanyuma iyo umaze rero kwikurugutura ako gati cyangwa se iyo tishe koto cotton swab, urayifata ukayishyira ahantu habugenewe abana batabasha kugera, kugira ngo hataba hari uwayikoresha ikaba yamwangiza, urugero akayijomba nko mu gutwi cyangwa se akayitamira mu kanwa. Ntabwo aba ari byo, uyishyira ahabugenewe habikwa imyanda
atagerwa n'uwo ari we wese. Mu maso rero, isuku yo mu maso ni ugukaraba mukoresheje amazi atemba, amazi yo kuri robine, ugategaho ibiganza ugashyira mu maso, hanyuma ugasigamo isabune, ku buryo umwanda wo mu maso wose uwukuramo, ariko ukoresheje amazi yayandi ahita agenda. Hari abantu rero bakora amakosa yo kuyora amazi mu ibase n'ibiganza, bagakora mu maso bakongera bakayoramo, ntabwo biba ari byo kuko burya umwanda wari ukarabye uba wongeye ukawigarura mu maso. Bishobora rero kuguteza ikibazo cy'indwara zandura z'amaso, aho ushobora kwinjizamo udukoko duteza conjunctivitis. Ni indwara zandura zifata amaso kandi zituruka kuri mikorobe cyangwa se udukoko dutoya twanduza indwara. Ubwo rero gukaraba amaso neza no gukoresha amazi atemba uyakura kuri robine uyashyira mu ntoki ushyira mu maso agenda ufata andi gutyo, ariko utari ya yandi wari wakoresheje. Ku isuku rero yo mu gice cy'amazuru, ubona ko akenshi dukoresha udutambaro. Kariya gatambaro rero duhereye ku isuku yako kaba kagomba kumeswa, kakanikwa ahari imirasire y'izuba kugira ngo udukoko tuba turi muri ako gatambaro tubashe kwicwa n'iyo mirasire y'izuba. Iyo rero umaze kukanura ukavanye ku zuba ukabika ahantu humutse, wazajya kugakoresha ukibuka kugatera ipasi kugira ngo bizere neza ko udukoko twari tukariho twose twabashije gupfa. Ku bakoresha rero twa dutambaro cyangwa se udupapuro dukoreshwa rimwe, ni byiza ko igihe umaze kukwitunisha ugashyira ahantu habugenewe abana batabasha kugera, kugira ngo batagakubaganya bakaba bagatamira cyangwa se bakagakoresha no ku kindi gice cyabo cy'umubiri bakaba bakwiyanduza indwara zituruka kuri uwo muntu wagakoresheje. Ku gice rero cyo ku bwanwa, ubwanwa ubwo turavuga ku bagabo, ni ngombwa kubwogosha ukabugirira isuku, cyangwa se waba utanabwogosha turavuga nko ku basilamu, ukamenya ko ugomba kubufura neza ukabusiga n'amavuta ku buryo buba busa neza. Hanyuma turinjira mu kanwa. Mu kanwa isuku yaho ikorwa ukoresheje uburoso, ugakoresha n'umuti wabugenewe ari wo korogati. Korogati yawishyira ku buroso bwiza busukuye, ukoza mu kanwa, ugahanagura ku ryinyo haba imbere n'inyuma haryo, hanyuma warangiza ukimeguza n'amazi meza. Byaba byiza rero ukoresheje amazi atetse. Iyo umaze kwimeguza n'amazi atetse n'uburoso nabwo urabwoza neza, hanyuma ukabubika ahantu humutse. Mu kanwa rero tubona ko ari igice kigira umwanda cyane iyo utabashe kuhitaho, kuko niho tunyuze ibyo turya. Bimwe bifata hagati y'amenyo, amenyo hagati y'iryinyo n'irindi hari umwanya uba ugiye urimo. Iyo bigiye bifatamo rero akuriramo twa dukoko dutera indwara yo kwangirika kw'ishinya, wa kundi wiborosa ukabona umuntu ari kuva amaraso mu menyo. Burya rero bigaragara ko hari udukoko twangije ishinya yiwe. Ntabwo rero aba ari byiza ko wagatinze kwiborosa ukimara kurya wakabaye wiborosa, kugira ngo uvanemo uwo mwanda, utwo dukoko tutazabona aho twororokera tukaba twaguteza indwara z'amenyo. Iyo rero umaze kubikora kuko uwo mwanda wose uba ubukuyemo, akenshi ubwo ni byiza ko wakiborosheje umaze kurya, cyangwa uzi neza ko hari ikintu ugiye gushyira mu kanwa kawe, ukamenya ko ugomba no kwiborosa igihe ubyutse uvuye mu rugo. Ni byiza kuko mu kanwa ubyukanye umwuka utameze neza, kandi burya umwuka utameze neza wabyerekana ko twa dukoko twahoze turimo dutembera mu kanwa dukora igogora, niko nabyita. Urahanagura rero ukozamo kugira ngo urwanye uwo mwuka. Iyo rero tugeze mu gice cy'ukwaha, tubona ko naho hari umusatsi. Umusatsi waho ni ukuwogosha buriya bwori, urabufata ukabwogosha neza, hanyuma ukajya unahakarabya kenshi, kuko iyo utahakarabije mu kwaha havuka ibintu by'umunuko, kuko mu kwaha harahumeka kandi hagira ibyunzwe bikunze kuhibasira, kubera ko haba ari agace gashyushye gatwikiriwe n'igice cy'akaboko. Uriyogosha rero ukamenya n'uko ugomba gukarabamo kenshi gashoboka, ni igice kigomba kwitabwaho kuko kitahitayeho. Havukamo umunuko, waba uri muri siporo cyangwa ukoze urugendo rurerure, ukumva umuntu atangiye kujya agaragaza ibintu by'umunuko bisohoka muri we, rega yaba ari mu bantu akabajena n'ibindi. Ni byiza rero ko wita ku isuku yo mu kwaha n'ahandi hantu hose. Reka turebere hamwe rero isuku yo mu myanya y'ibanga, aho tubona ko ku mugore n'umugabo cyangwa se igitsina gore n'igitsina gabo batandukanye. Turabona ko imiterere yabo mu gice cy'imyanya y'ibanga bitandukanye,
ari nayo mpamvu isuku yahariye ahantu ikorwa mu buryo bubiri butandukanye bitewe n'igitsina cy'umuntu. Ngo duhere rero ku gitsina gabo, umwana utaraba ingimbi akora isuku bisanzwe nta kindi ahinduye, ni amazi meza n'isabune yogesha muri ya myanya y'ibanga, ubundi isuku yaho aba yirangije. Umwana rero amaze kuba ingimbi, amaze gukura gusubira hejuru, aba agomba gukora isuku yahariye ahantu yitonze. Urugero, turabona ko kariya gaho gatwikira umutwe w'igitsina kakaba gashobora gusubira inyuma no kuba wakongera ukakagarura imbere. Ugasubiza inyuma rero ukozamo hariya imbere, iyo ugasubije inyuma ubasha kubona nyama y'imbere. Ushyiraho amazi rero meza n'isabune ukahoza neza, warangiza ukanahumuza ntusigemo isabune, warangiza ukagarura ka gashishwa ukagasubizaho. Ni byiza rero ko wakabaye warisiramuje kugira ngo byibura kiriya kibazo cyo kuba umuntu ashobora kugira ububobere muri kiriya gice ube waragikuyeho. Ububobere buba buri hariya nibwo butuma umuntu abasha kwandura za ndwara za infection urinary cyangwa se ubwandure bw'umuyoboro w'inkari. Buriya bubere rero iyo wisiramuje ububukumiriye ntabwo bwakongera kubaho, kariya gace ko ku mutwe w'igitsina gahita gakomera nako kakamera nk'umubiri nk'ahandi. Nta hantu rero ushobora kuba wahurira n'ubwandure bwo kuba wararwanyije ubwo bukoko bushobora gutera uburwayi butura hariya hantu. Ni byiza rero tunabakangurira ko abagabo bose cyangwa igitsina gabo cyakabaye kimenya ko kwisiramuza ari ingenzi mu muco w'isuku, kugira ngo isuku ya kiriya gice ibe ikozwe neza. Ni ingenzi cyane, niyo mpamvu abantu bose tubagira inama ko yakabaye yisiramuza kugira ngo abashe gukumira ibyo bibazo by'isuku nkeya. Tubibutsa ko kariya gahu iyo utakagiriyemo isuku mu gitsina cyawe haranuka ku buryo ushobora kunyura ku bantu bakabyumva rwose ugenda unukira abantu. Ntabwo rero aba ari byiza. Hanyuma ngiye kureba ku mugore cyangwa se umukobwa, abakobwa cyangwa se igitsina gore agomba koza mu myanya y'ibanga akoresheje amazi meza n'isabune, ariko ku gice kimeraho ubwoya. Igice kimeraho ubwoya rero kimwe nko ku bagabo ni ngombwa kuba ugomba kubwogosha ukabugabanya, ukirinda ko hamera nko mu ishyamba, kuko nawe ashobora kororokeramo twa dusimba nahoze mvuga imbaraga asa n'indi. Hanyuma ukamenya kwiyoza mu mayasha, ariko ikintu cy'ingenzi ugomba kwirinda ni uko isabune ishobora kwinjira muri ya myanya yawe y'ibanga. Isabune iyo igiyemo uza kubona ko haba ubusharire buri hagati ya 3.8 na 4.5. Buriya busharire rero iyo uramutse ubuhinduye bitewe no kwinjizamo isabune cyangwa amazi, udukoko twa tundi duteza infection urinary cyangwa se kwandura k'umuyoboro w'inkari turakwibasira. Ni byiza rero ko hariya ahantu ugomba kuhacungira umutekano wirinda ko amazi y'isabune yakwinjiramo. Woza rero ku munwa w'igitsina ukoresheje amazi gusa, isabune wirinda ko yahagera. Hanyuma turaza kubona ko igihe uvuye mu bwiherero uba ugomba guhanagura iby'imbere iby'inyuma, kubera ko wirinda ko wa mwanda w'inyuma ushobora kuwuzana ukawushyira imbere mu gitsina kuko biregeranye cyane. Uwo mwanda rero ushobora kuwukura inyuma ukawushyira imbere ukakwanduza za ndwara za infection twaje tuvuga, ugasanga cyane cyane nk'agakoko ka E. coli agateza infection urinary cyangwa se kwandura k'umuyoboro w'inkari. Ntabwo rero ari byiza ko wakabaye wihanagura mu buryo budakwiriye. Abakoresha rero amazi nabyo inzira ni imwe, ni ugukoresha amazi uhanagura uva imbere usubira inyuma. Hanyuma ku bigendanye n'imihango, wibuka guhindura udutambaro twawe kenshi gashoboka kugira ngo wirinde ko ushobora kuza kubabuka mu myanya y'ibanga. Abakoresha pads cyangwa se cotex nabyo ni kimwe, ni ukwibuka ko ugomba guhindura kenshi kugira ngo wirinde ko ushobora kuza kukubabura mu myanya y'ibanga. Kwibuka ko uzajya ukaraba n'amazi meza igihe uri mu mihango, ukirinda kuba wakoresha amazi uvomye aho ariho hose kuko bashobora kukwangiza akakwanduza ashyiramo udukoko dutera bwa bwandure bw'umuyoboro w'inkari bimwe nahoze mvuga. Hanyuma rero ku mwenda w'imbere isuku yawe ukorwa uwumesa neza n'amazi meza n'isabune, warangiza ukawandika ahantu hava izuba.
aho izuba rero ryica twa dukoko dushobora kuba twaduteza indwara, ukakanura ukakabika ahantu heza hasukuye, hanyuma wazajya kukambara ukagatera ipasi nako kugira ngo wizere ko udukoko twose twabashije gupfa. Nubwo buryo rero isuku yaho ikorwa, ikindi ukirinda kurara wambaye. Kurara wambaye iriya myenda ntabwo ari byo, kuko kiriya gice kiba gikeneye guhumeka, akayaga kakinjira kakanasohoka. Imyenda y'imbere igomba kuba byibura ikoze mu ipamba. Ikozwe mu ipamba niyo myenda myiza igenewe hariya hantu, kuko haba hakeneye guhumeka, umwuka winjira ukanasohoka. Turebera hamwe rero isuku y'intoki cyangwa se isuku yo mu kiganza. Ni byiza ko mu ntoki zawe uhagirira isuku cyane, kuko intoki ziri mu bice bikorakora ahantu henshi hatandukanye, bikaba bishobora kuhakura umwanda. Nk'urugero, intoki z'umuntu zisukura abana umaze guhindurira umwana. Urugero, nawe ujya muri tuwarete ukazikoza ahantu zishobora gutwara umwanda, kuzikoresha nko mu matungo, ukukira amatungo cyangwa se uhanagura amatungo, uzitegurisha ibyo kurya, ukata imboga, ukata inyama, ukata imbuto, ufungura amafirigo n'ibindi. Aho hose ni ahantu ushobora gukura udukoko dutera indwara. Iyo rero udakarabye neza, turiya dukoko uratugumana ku buryo ushobora gushiduka, ahubwo urimo utugabura mu mafunguro. Gukaraba intoki neza rero, uba ugomba kuzitosa n'amazi, wamara kuzitosa ukamenya ko ahantu hose wabashije kuhakora ku ntoki zawe, noneho ugasigaho isabune ukabasha kuzikorakora ahantu hose, warangiza ukamenya ko no mu nzara uri bushake ukuntu ukoramo. Abafite inzara ndende rero tubagira inama yo kuba bafite akantu, niyo yaba afite akantu kameze nk'agati ku buryo abasha gukozamo agahanaguramo neza, kugira ngo isabune igeremo umwanda wose abashe kuwukuramo. Nabaha nk'urugero, uramutse ufite nk'umwana muto wonka, hanyuma ukamara kumuhindurira ugakaraba, ukibeshya akagira umwanda usigara mu rwara rwawe kuko ari runini, icyo gihe ushiduka uri kumuha ibere ukamugaburira na wa mwanda wo mu musarane, ugasanga umwana atangiye kurwara indwara z'impiswi, akagwingira, akagira imirire mibi n'izindi ndwara zitandukanye. Icyo gihe rero urumva ni wowe uba wiyangirije umwana, ntabwo byagakwiye ko waba utunga inzara ufite n'umwana wonka ukeneye kwitaho. Kimwe no gutegura andi mafunguro, inzara ntabwo ari nziza kuko zishobora gutwara umwanda wavanye ahandi, ugasanga uri kuwugabura mu biribwa uri guhereza abantu, nabo ukabanduza indwara. Isuku y'intoki rero ni ahantu hagomba kwitonderwa cyane, ukamenya ko ugomba gukaraba nyuma y'uko uvuye mu bwiherero, ugakaraba nyuma y'uko uvuye gukorera amatungo, nyuma y'uko umaze guhindurira umwana, nyuma y'uko umaze gutegura ibyo kurya. Inshuro nyinshi igikorwa cyose waba umaze gukora uzi ko gishobora kuba hari aho cyatumye uhura n'udukoko dutera indwara, uba ugomba kubanza ugakaraba intoki kugira ngo ubone kwa gutangira uwundi murimo. Isuku y'uruhu rero turaza gusanga ko uruhu isuku yarwo ikorwa ni ugukaraba amazi meza n'isabune nta kindi, waba ufite n'icyangwe ukikunyura ukwisirita, ku buryo wumva neza ko uruhu rwawe twa twenge twafungutse, kuko uruhu rudufasha mu guhumeka, rusohora amaserire yapfuye ruyageza hanze, natwe tukaba tugomba gukaraba kugira tuyakureho agende aveho, uruhu rukomeze ruhumeke buhoro buhoro, twa twenge tubashe gukomeza kwinjiza akanyaga, tunasohora udukoko cyangwa se amaserire agiye yanduye cyangwa uturemangingo twapfuye turi mu mubiri wacu. Abantu rero bakoresha za tatuwaje n'ibindi ntabwo ari byiza, kuko tatuwaje zangiza umwimerere w'uruhu, kandi uruhu ruri no mu bigomba kuturinda kwangirika kw'akarimangingo kagize uruhu, ku buryo ushobora guhita urwara ama kanseri. Si byiza rero ko uruhu rwacu turuhindura dukoresheje amatatuwaje, kuko tuba twangije umwimerere w'uruhu rwacu. Iyo rero urwangije uba wikururira ibibazo byo kuba warwara amakanseri y'uruhu. Tatuwaje rero iyo zikozwe nabi, nabwo zikoreshejwe ibikoresho bidasukuye, ushobora kukwanduza nka sida. Sida igihe bagukoresheje tatuwaje, tatu bakoresheje ibikoresho byandujwe n'umuntu waba urwaye sida, nawe urayandura. Iyo rero bakoresheje ibikoresho by'umuntu bakoreshejeho nawe arwaye hepatite, hepatite nawe urayandura. Si byiza rero, kuko burya uruhu
iyo urukorera tati waje uba uri kurukomeretsa, uba uri no gutuma rutabasha gukora imirimo rwateganyirijwe yo gufubika umubiri wacu. Turagarukira rero ku isuku y'imyambaro yacu ya buri munsi. Menya neza ko umwambaro wawe uwumesa nawo ukawandikaho izuba ukawutera ipasi kugira ngo wizere neza ko udukoko tuba turimo twose twabashije gupfa. Hanyuma ukawambara uzi neza ko wambaye umwenda usukuye. Ntabwo rero aba ari byiza yuko wakabaye wambara umwenda utameshe nyuma yuko umaze koga wowe ubwawe. Isuku biragendana. Ambara umwenda umeshe mu gihe uzi ko n'isuku wayikoze y'umubiri wawe nibwo uzaba wiyitayeho neza mu buryo uzaba wirinze indwara. Isuku y'umubiri rero igomba kwitabwaho cyane kubera ko idufasha kugabanya indwara tugenda turwara zandura. Iradufasha cyane cyane mu gice cy'intoki n'intoki zikwirakwiza indwara nyinshi. Dukangurira rero abantu kwita ku isuku y'umubiri kuko iyo bayitayeho baba bakumiriye kwandura indwara zitandukanye, indwara z'uruhu cyane, indwara zikwirakwizwa n'intoki zanduye mwazumvishe ko ari nyinshi cyane, indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina, urugero nk'umuntu ufite bwa bukoko bushobora guteza kwandura k'umuyoboro w'inkari. Iyo akoze imibonano n'umudamu aramwanduza ugasanga arwaye infection urinary cyangwa se wa muyoboro w'inkari wiwe arawanduje bitewe na wa mwanda wavuye muri wa mugabo. Buri wese rero isuku ibimureba kugira ngo tubashe kugira ubuzima bwiza. Ushaka gukomeza gukurikirana ibiganiro byacu, ibuka gukanda subscribe, ukore no ku nzogera kugira ngo igihe hari ikiganiro gishya gishyizwe kuri channel yacu ubashe guhita ugikurikirana mu bambere. Turabashimira cyane, tubakangurira kugira isuku kuko isuku ni isoko y'ubuzima.